Kazi kandi ni kure, ntuzambere ikirara. Urumva mwana wa ishuri? Papa aransetse, ansize njyenyine, none ampaye amakayi ngo njye ku ishuri nzabe intwari. Nzaba intwari se nkansize njyenyine? Nanjye reka nze mwereke. Ubu ngubu inshuti yanjye yansohokanye ku mazi, ngo none mbyange. Muri iyi minsi papa adahari, ngiye kwishimisha kuko azaza vuba kubera. Mukomere Fani, nawe wahageze se? Nawe wahageze? Nanjye nahageze. Wari umeze neza ariko? Wari umeze neza? Sha, nanjye nari meze neza, ndaho sibibona, sinaranabyibushye maze ego. Ndabona warabaye mwiza pe. Ah, nawe usigaye warabaye keza, wabaye keza pe. Ahubwo mbwira ukuntu usigaye wisiga muri iyi minsi, ukuntu urya. Ahubwo wowe mbwira. Sha, njyewe ni ibisanzwe nka bya bindi. Ubwo se wowe ko udaheruka kuza ku ishuri, waje hano kugira iki? Umva rero, urumva n'ubu ngubu maze norotse mu rugo. Yego ko. Norotse mu rugo, ubu mama ari kumpiga, ahubwo aranyica. Nanjye ubu papa yagiye mu kazi, ariko yambwiye ngo nze ku ishuri, none niziye gutembera. Ninde se noneho wakuzanye hano? Ah, nabura se nza gukora iki? Yenda nizanye. Wizanye? Ahubwo se mumaze iminsi mwiga ibiki? Amasomo bimeze ute? Ntabwo uzi, noneho teacher wa math asigaye yarakaze. None hasigaye abakubita kurenza uko yadukubitaga bwa mbere. Cyane, arinjira ugahita usohoka, ngo nimba ngo utavuze.